byagorana kuba buri nyiga guhuma maze ngo uyobore uyu mutwe. Umunsi umwe Ijeri yirareye ku isake eti burya nge nasakuza kukurusha, maze isake iti ariko ngizi ko nkangura abantu mu gitondo baryamye. Ijeri riti ngahubwo ujye ukagura abantu mu gitondo baryamye, mbwira ninde watumye basinzira. Isake iti ariko sinde utuma basinzira, uwo uri umwijima. Ijeri iti none iyo umwijima uze dukora iki? Isake iti iyo umwijima uje twe turaruhuka mwe mukarara musakuza. Ijeri iti ariko ntawagira urusaku n'ubundi udafite icyo rusobanuye nka nyirasake. Isake iti ariko surinze wabwa nyirasake yari isake y'ingore baho. Uko ni nako kandi muri Hezbollah nta gitsina gore cyayobora uyu mutwe, n'abashia. Abashia ntibamenyerwa na gatoya, imyitwarire yabo irakanganye cyane, bamaganwa n'uruhando mpuzamahanga ati nabo mu kagace kurasizwa bwati gusa ngo bajye amategeko akarishye cyane. Uyu ni wagomba gusimbura Bwana Hassan Nasrallah wishwe na Israeli mu itsinda rikomeye cyane ryagabwe i Beirut muri Lebanon. Agomba kuba ari umukomando uzibya gisirikari kandi ari uwize Quran neza, afite amatwara n'umuco w'abashia bimuri mu maraso ahumeka igishia, ku buryo udafite iyo miterere utabasha kwibura umutwe wa Hezbollah. Nta rukundo rw'umugore, nta rukundo rw'umugabo, nta rukundo rwa nyina cyangwa se aba yashyize imbere. Icyo ashyira imbere ni umutwe wa Hezbollah. Uwo ni wo wonyine atekereza iminsi yose. Aka Sinwale umuyobozi ukomeye cyane wa Hamasi ngo nta impamvu kwiragura ashaka umugore mu gihe ufite inshingano zikomeye, suko yatashatse. Ariko ntabwo ari wuze imbere, ashyira imbere inyungu z'umuryango. Yumva z'umuryango, ndavuga umuryango wose wa Hezbollah, abasema bashiye mu burasirazuba bw'agati. Ngaba agomba kuzagira icyubahiro kidasanzwe muri buno burasirazuba bw'agati, ngo akabyaramwe bya bari byandi byanditswe muri Bibiliya, aho Ishmaeli na Izaki bahora bahanganye. Na n'uyu munsi akomoka wagaba bakomeje guhangana. Byari ko byagenze. Uyu muyobozi wasimbuye Nasrallah uri kuvuga cyane muri iyi minsi ninde, ari kugenda atangaza urupfu abanyisiri bagiye gupfa, ibihumbi n'ibihumbi bagiye kwimuka, ingo zigiye gusenywa, abasirikare bagiye kwicwa rubi, ndetse n'ibitero bya Hezbollah bigiye gukomeza kwiyongera kuri ADF gatumutwe. Ati twebwe turacyafite imbaraga za gisirikari, nta imbaraga zacu zagiye, turitegura kugaba igitero gikomeye ku mwanzi wacu, kandi agiye kwicara yo tumuriro tugiye gucana. Yakoze ikosa rikomeye, ikosa azibuka amateka akamenya yuko twebwe nka Hezbollah tutaraba no gupfa gukinishwa. Uyu mugabo uvuga amagambo y'umutse bene aka gakini yakomeje gutungurana, ndetse buri wese aribaza ati ubundi ni muntu ki umuyobozi wa Hezbollah? Ndeka nkubwire ninde, yavuze ryari, afite imyaka ingahe, kucya kanganye ngo ayikaze. Tugende ku musozo. Pome urubuto rw'inyamibwa ku buzima, gusa tugera duhenze batubwira ko ruzanwa na temikirere kuko ngo ntibera mu Rwanda. Ariko ye, ntuzongere guhendwa ngo urye ubara utinya gushirirwa. Hinga pome mu Rwanda kuso bwose ushaka. Ubu wabona ingemwe za pome y'ubwoko bwose wifuza, nziza zikuze zitakugora guhinga kandi zibanguriye, bituma zera kandi mu gihe gito. Rero umwaka umwe y'ingiye rero umwaka uyeze kabiri. Humuka ubusitani bwawe, uteremwe ibiti bizana umwuka mwiza, binakuzanira intungamubiri wiriye. Rubyiruko namwe bakuru, ubu mwaka iri gifaranga muhinze pome mu Rwanda. Ngaho andika izi nomero tugufashe kubona imbuto za pome byoroshye, cyangwa duhamagare ushyire amatsiko ku buhinzi bwa pome mu Rwanda. Nimero ni 0972 13 4 76 cyangwa 0788 25 57 57 7. Wanatwandikira kuri email hingapome@gmail.com. Ingapome witeganirije kandi ube utemba itoto kubwo intungamubiri za pome wihingiye. Ushobora guhuba ukurabona ifite agashami gatoya. Ngira n'izi ngizi nazo niko nzabona hano. Urazibona ahangaha, izi ngizi ni rio de vrayati niro ukiri. Yego yego. Ushaka ingemwe rero? Yego. Nk'abashehe baricara maze agategura ugomba gusimbura uwatambutse uwapfuye, ngo Imana imuhe amahoro n'umugisha, ngo n'abarwanira iyo bukamana ryabo kandi n'abarwanira imiryango yabo barwanira icyo bazi kandi bumva. Ngo intambara zose zabaye kuri uyu mutwe wa Hezbollah
intambara ikomeje kuba ku murasezo bw'agati basira abasilam ni intambara bagomba kurwanda n'imbaraga zikomeye bafatanyije kandi bose bashyize hamwe na ugomba kuzamura umutwe ngarengi haniro kwa barateye Hamas ntago bagomba kwicara gutyo gusa badasubije Hezbollah tariki 8 z'ukwezi kwa 10 mwaka 2023 batangije ibitero karabutaka ku butaka bwa Isirayeli pick pack majyaruguru n'amajyepfo burasirazuba ariko cyane cyane igice cy'amajyaruguru kibasiwe na za rokete nyinshi zituruka muri Lebanoni mu gice cy'amajyepfo mwibutse mwaka 2023 nanone hageze ku mirwano ikomeye cyane hagati ya ADF na Hezbollah ni imirwano yabaye mu mbaraga zidasanzwe byaje gutuma n'ubundi imirwano irangira Hezbollah idatsinzwe burundu kuva icyo gihe Isiraheli yakomeje kuryama idasinzira ivuga iti umutwe ufashwa na Irani umusuza umwe maze dusekure kandi dusakize bakomeza kwiga tekinike n'uburyo bwose bazangana na Hezbollah ukona ko Hezbollah yiga guryo izangana na Isiraheli kandi mu kugenda yubaka indaki ahantu hose nako nange ngindakira bubaka imiringoti munsi butaka imeze nk'umuhanda ndetse n'inyubako igenda ikagira mu bihugu byinshi bitandukanye ubwo mvuze Isiraheli Lebanone Siria ndetse na Irani no muri Jordania bari bagiye bubakantu hose bagashyamo n'ibikoresho by'igisirikari ama office ndavuga ibiro aho kurara aho kunywera aho kubyinira aho gusarira hose bagiye bashyiramo umundaki indani batangiye gukoresha inyubako zituyemo n'abasivile maze bo bakazubakisha zigatugwamo n'abasivile bazikodesha bo bakakorera munsi y'izo nyubako mu ndaki inzu ndende z'umugwa mukuru Beirut zose zubatse hejuru y'izindi nzu nizo zakorerwagamo amanama akomeye n'izi ngabo zidasanzwe za Hezbollah Umuyobozi Hezbollah Asayid Hassan Nasrallah yaje kwicwa mu gitero gikomeye cyane cyagabwe n'indege ku butaka bwa Lebanoni Beirut nawe yari mu nama nk'iyingiyi maze bomba ya Isiraheli ikubita musile ku butaka neza neza inyubako irarinde muka Nasrallah ahita yinuka amateka twayobowe na Nasrallah uyu munsi yapfuye yishwe na Isiraheli tuzamuhorera amaraso ye aho w'Imana azongera kuboneka ari kukorerwa ibikorwa byo kumuhorera amafoto yazazamuka n'insinzi tuzaba duciye kuri Isirayeli kuva ubwo hatangiye gushakishwa wasimbura Nasrallah nyuma gatoya bivuga ko umukwe we ari wagomba kuza musimbura Sfredine gusa nabyo biza kwanga nyuma gutangazwa ko n'uyu mugabo nawe yishwe mu gitero na none cyaga Beirut nubwo byite byemezwe neza n'umutwe wa Hezbollah icyakora nawe ntabwo agaragara Kuva rero Bwana Hassani Nasrallah yapfa Sheikh Naim Kasim yabaye umusimbura amuyobozi agateganyo wa Hezbollah avuga ijambo ry'umutse ritarimo gukina na gukiya uyu muyobozi Kasim yavugiye kuri televiziyo kwa kabiri avuga ko ubushobozi bwa gisirikare bw'uyu mutwe bukomeye kandi bukomeje kandi Isiraheli bazayimara cyane mu gihe imirwano yabikomeje kimwe na Nasrallah Kasim niwe munyamuryango bashinze ishyaka rya politiki ry'abashia n'umutwe witwaje intwaro ariko agaragara cyane ko adafite ubuhanga bw'abahoze ari umuyobozi ndetse n'ubuhanga bwo kuvuga nk'ubwa Nasrallah nubwo bimeze bityo ariko uyu mushehi wera wambaye igitambaro cyera afite ubwanwa bw'imvi yakunze kuboneka gake cyane Nasrallah amaze kujya munsi butaka kubera gutinya ko yakicirwa na Isiraheli yagaragaye gusa muri discours kuri televiziyo Kasim yakomeje kwigaragaza mu myigaragambyo no mu birori maze aricara nyuma kuvuga ati mbonye ibyakure mugenzi wanjye reka tugikeyo dutangaza Mohamed Heji Ali umunyeshuri mukuru mu kigo cy'ibitekerezo cya Carnegie kimurasaza ubwo gati akora ubushakashatsi kuri Hezbollah yavuze ko Kasim aborwa na benshi nk'ubanjije cyangwa se nk'ukabije cyane mu bukome ndetse no gufata imyanzuro ikomeye kurusha Nasrallah byibuze kandi n'amagambo y'uyu mugabo ngo ntagashyiramo ibinyabupfura byo kubaha abanzi be aratuka agatukuriza ndetse agaguha n'ibyo kwitwaza mu gafuka yarangiza kandi akakubwira n'ibyo aza gukorera bidakeka biruka bibona mu myitozo ariko imbaraga ze muri iryo tsinda zari nke mu gihe cya Nasrallah muri make mu gisirikari yarafite ubushobozi buke kurusha Nasrallah mu gukubitana ibipfunsi n'abasasu Hashim Musafaidine muzala wa Nasrallah wakurikiranye ibibazo bya politiki by'idutsinda ni wa kuwatekerezwa kashobora gusimbura uyu muyobozi ntabwo ari Kasim muri rusange yafatwaga nk'umurage w'umuyobozi cyangwa se kuzabwa ubuyobozi bwa Nasrallah ariko natangazwa yatangajwe kandi niba Safiyedine azahabwa uruhushya cyangwa se yarapfuye Kasim yemerewe na Amerika
kwa rumwe muyobozi uyu munsi witerabwoba nuko nababonye ko amakuru agaragaza kari uri kuvuga cyane kandi nafite inshingano zo kuyobora uyu mutwe. Uyu mugabo yavukiye mu mujyi wa Kfar Fila majyepfo ya Rabani kandi yize ibijyanye na shimi muri kaminuza ya Rabani mbere yo gukora imyaka myinshi ari umwarimu wa chemistry cyangwa se shimi ubunyabutabire. Muri icyo gihe kandi yakurikiranye amasomo y'indini kandi agira uruhare mu gushinga ubumwe bw'abanyarbani bw'abanyeshuri b'abashyame, umuryango wari ugamije guteza imbere idini ry'abanyeshuri. Mu myaka ya 70 Kasime yinjiye mu mutwe wa The Dispersist, umuryango wa politike washinzwe na Imam Musa Sadir, wasabye ko abantu benshi bahagararirwa mu mateka y'abashia birengagijwe kandi bakeneye. Uyu mutwe winjiye nanone mu mutwe wa Emal, umwe mu mitwe minini yitwaje intwaro mu ntambara yo muri Liban, none ubu n'ishyaka rya politiki rikomeye. Nyuma yinjiye muri Hezbollah yari imaze kuvuka, yashinzwe ku nkunga ya Iran nyuma y'uko Israeli yateye Liban mu 1982 ikigarurira akarere k'amajyepfo y'iki gihugu. Kuva mu 1991 yabaye umunyamabanga mukuru wungirije w'iryo tsinda rya Hezbollah ku ikubitiro ku butegetsi bwa Nasrallah Abbas Musawi wishwe mu gitero cya kajugujugu Israeli mu 1992. Ahose uyu mugabo yari abegereye aza amabanga yose ya Hezbollah, azi n'icyo Hezbollah isobanura, azi n'impamvu Hezbollah iriho. Ujya wumva Israeli yikomanga mu gatuza iti tugiye gukora ikiswe zone bifar dusubize inyuma Hezbollah, baba babeshya. Isengu ishaka kongera gufata igice cy'amajyepfo cya Liban ikakiyomekaho. Muri iyi minsi Isengu iri mu ntambara yo kwiyomekaho ibice bice, ishaka kuba igihugu kibyimbye mu isi kandi kinini kugeya na kegera Iran. None uyu munsi Bwana Kasim niwe uyoboye n'uramutswa Hezbollah, ndetse avuga yuko gahunda yo gukubita no kubabaza cyane Israeli iri mu biganza byabo. Niba Israeli ikomeje guhangana nabo, bagiye kugenda botesha umuriro Israeli kandi basa n'ababitangiye koko. Dore ko ku munsi wa kabiri bongeye kwanagaho ibisasu byinshi cyane bya rokete, ndetse majyepfo ya Liban wari guhangana na Israeli bari kwicamo abasirikare benshi bo muri ADF, usibye nabo kongo ari kwicwa batababarirwa n'ingabo za Israeli. None twibaze Kasim aza kuri bitandukanye n'ibyo abandi bayobozi ba Hezbollah bakoze, mbese waza muri igihe kinini kinatishwe na Israeli. Yagambiriye gucina umutwe wa Hezbollah hereye ku bayobozi bakuru, mbese Kasim aza kuri shiri ibanga rikomeye ryo kwisha umutwe w'abarwanyi badasanzwe wa Israeli ushobora kumwambura ubuzima. Ngira mwe duhanga amaso by'imisi imbere ibitse, ndabashimiye mbifuriza amahoro n'amahirwe kurama no kuramuka. Salam shalom kuri mwese.